Ibe byiza kuri mwe mwahisemo gukurikira televiziyo Rwanda, turabasuje tunabaha ikaze by'umwihariko ku kiganiro Menya Wirinde, ikiganiro cy'ubuzima kuri televiziyo Rwanda. Uyu munsi turareba imirire myiza ndetse n'icyo yadufasha. Twongera nanone kubaha ikaze ku kiganiro Menya Wirinde. Twe tubabwiye ngo turaganira ku mirire myiza. Umumaro w'imirire myiza, mu mumaro harimo kugira ubuzima bwiza. Ubuzima bwiza nanone ni ubuzima buzira umubyibuho ukabije. Uyu munsi nibyo tugiye kuganiraho, tureba umubyibuho ukabije n'iki, ni ryari twavuga ko umuntu afite umubyibuho ukabije, ni gute yawirinda, indyo yadufasha gute, ese ni ryari nanoneho cyangwa se twahuza gute imiterere y'umubiri wacu ndetse n'indyo koko ikwiriye. Nibyo tuza kuganira n'umuhanga mu bijyanye n'imirire, araza kubidusobanurira. Ko mu gutangira reka dutangirane n'umuntu tukaganira, abanza tubwire, twamusanze yagiye kwisuzumisha kugira ngo amenye indyo ashobora kurya, atubwire kubera iki, ese hari ubwo yari arwaye, n'inama atanga. Ubundi turya uko tubonye, umuntu akarya gusa kugira ngo ashire inzara, ariko ntitumenye ibigirira umumaro umubiri. No, ntacyo ndwaye, ariko kubera umubiri munini mbyumva iyo mpumeka, nkumva ndahumeka insigane, nkumva ko ari ikibazo cy'ibiro byinshi biba byazamutse. Byabaye ngombwa yuko ntekereza ko nkwiye kuza nkareba uyu musipesiyalisite muri byo, kugira ngo anyigire ni iyihe mirire ikwiriye nkwiye gukoresha yafasha umubiri wanjye kandi bikandinda ubunini bukabije, kuko ubusanzwe ngira umubiri wo kubyibuha, kandi uko umuntu adevelopa umubiri niko adevelopa n'ibindi bibazo by'umubiri. Ubwo rero byabaye ngombwa ko ntekereza kuza gushaka umuntu kugira ngo abimfashemo. Ubundi bampimye uburebure, bapima n'ibiro, barabihuza, bambwira yuko nyine mfite icyo bita surpoids cyangwa ibiro birenze, obesity. Bangira inama rero z'uburyo nkwiye kugabanya ibiro, bya bindi bitagira umumaro birenga ku biro bikwiriye. Ubwo rero hari regime bankoreye ngiye gukurikiza. Iyo amaze kumenya groupe sange yawe nibwo amenya, kuko icyaba regime kuri jyewe uko bansobanuriye. Icyo ushobora kwibwira ngo ngiye nakwikorera regime gishobora kutangira umumaro nk'uko byagira umumaro uwundi muntu ufite indi groupe sange itandukanye n'iyanjye. Rero regime bayikora bakurikije groupe sange ya buri muntu. Ubwo rero ngewe ndakurikiza ibyo bambwiye bakurikije nyine groupe sange yanjye. Urumva kubishobora? Cyane rwose, ni ibisanzwe, ni ibiryo dusanzwe turya mu Rwanda, ariko none akaguha gahunda y'uburyo ubikoresha. Nguyu rero uyu twaganiriye, nk'uko nyine bidutangarije, ntaho yababaraga, ntacyo yararwaye, ariko yumvise umubyibuho muri we, akumva uburyo agenda, akumva ananiwe, yumva yuko akwiriye kujya kubaza impuguke ibijyanye n'imirire. Uyu munsi rero twasuye impuguke mu bijyanye n'imirire, n'umunutritioniste Anastasie Mukakayumba, asanzwe amaze kumenyerwa nk'impuguke kandi unatanga inama ku bijyanye n'imirire mu bantu. Agiye kutuganiriza ku mubyibuho ukabije. Ese ni ryari twavuga ko umuntu afite umubyibuho ukabije? Tuvuga ko umuntu afite umubyibuho ukabije igihe afite ibiro birenze ugereranyije, donc ibiro birenze ku buso bwa metero kare y'umubiri we. Ni ukuvuga ngo ni igipimo bita indice de masse corporelle cyangwa se body mass index. Mu Kinyarwanda umuntu yavuga ko ari ubucucike bw'ibiro kuri metero kare imwe, donc ku metero kare imwe y'umubiri. Ubwo tubibona dufashe ibiro umuntu afite tukagabanya uburebure bwe bwikube kabiri, donc au kare bw'uburebure bwe buri muri metero. Igisubizo tubona kiduha ibiro kuri metero kare. Icyo gihe rero tuvuga ko umuntu afite umubyibuho ukabije igihe afite ibiro birengeje 30 kuri metero kare.
Ni ukuvuga ngo umubyibuho ukabije urimo ugiye ufitemo grade. Harimo umubyibuho ukabije twakwita ko uri modere, umubyibuho uri modere udakabije cyane. Hakaba ubwo ni ukuba afite hagati y'ibiro 30 na 34 kuri metero kare. Tukavuga ko umubyibuho wakabije hagati y'ibiro 35 kugeza kuri 39 kuri metero kare. Hejuru ya 39 aba yinjiye mu gika cy'abantu twita ko bafite umubyibuho w'indengakamere cyangwa se obesite morbide. Ku mabara tubyerekaniraho aba ari mu ibara ry'umukara. Uriya ufite umubyibuho ukabije aba ari mu ibara ry'umutuku, wa wundi utarakabya cyane aba ari mu muhondo. Urengeje ibiro, ibyo twita overweight cyangwa se surpoids, urengeje ibiro ku byagombye gutunga, ni ukuvuga ngo kuri cya gipimo cy'ibiro kuri metero kare umuntu agomba kugira, aba afite ibiro birengeje 25 kuri metero kare. Umuntu ngo tuvuga ko afite umubyibuho ukabije mu gihe afite ubucucike bw'ibiro kuri metero kare imwe. Atubwiye ko mu gihe umuntu wenda arengeje ibiro 30 kuri metero kare imwe, icyo gihe nyine aba yamaze kwinjira mu mubyibuho ukabije. Ariko twanumvise yuko atari umubyibuho ukabije gusa, ahubwo hariho n'umubyibuho ndengakamere, uwo nawo nyine ngo urahari. Ariko ibi byose biba bishobora kwirindwa nk'uko nyine tuza kubisanga muri iki kiganiro cyacu. Ibi ni mu gihe umuntu yaba agiye kwisuzumisha bakamenya ibyo bipimo. Ese umuntu ku giti cye we ubwe ashobora kumenya yuko afite umubyibuho ukabije? Nibyo Anastasie agiye gukomeza dusobanurira nk'umunutritioniste. Ashobora kubyimenyaho kuko hari uburyo bworoshye bwo kubimenya. Ni ukuvuga ngo niba umuntu afite metero imwe na santimetero 50, ubundi ntaba agombye kurenza ibiro 55. Kandi uretse wenda ubwo buryo bworoshye bwo kuba umuntu yabimenya, kuko hari n'abantu benshi batazi uko bareshya, baba batazi n'ibiro byabo. Ariko igishobora kubwira umuntu ko ibiro bye byamaze kurenga, hari uburyo nawe ubwe yumva yiremereye, cyangwa se gihe agenda, uburyo yumva agenda bimugoye, guhumeka bikamugora, yaba aryamye akumva bimugoye. Icyo gihe nawe atangira kwibaza ko ibiro bye ari byinshi, agatangira kumva mu mavi hamubabaza cyangwa umugongo, bitewe n'uburemere bw'ibiro amaze kugira. Umuntu ngo yabimenya, ariko icyo utabasha kumenya ni ibipimo wenda umaze kugeraho. Kubera yuko ibyo bipimo umaze kugeraho, niba uri mu mubyibuho ukabije cyangwa se mu mubyibuho ndengakamere, nibyo bihita bigufasha gufata ingamba. Ese umuntu yakwirinda umubyibuho ukabije? Birashoboka cyane. Ni uburwayi nk'ubundi bushobora kwirindwa tugendeye ku mpamvu ziba zabiteye. Umubyibuho ukabije ushobora guturuka ku birebana na heredite y'umuntu, cyangwa se uruhererekane mu muryango, uko abantu bateye, gene zabo uko zimeze. Hari abantu bafite gene zishobora gutuma babyibuha. Ikintu cyose bariye, umubiri wabo uburyo amara yabo anyunyuza, uburyo serire zabo zibika amavuta ziyabika, usanga ubushobozi bw'izo serire buri hejuru. Uwo muntu ashobora kubyibuha, mugasangira, ariko wowe ugasanga wowe ntago wabyibushye, wenda muhuje n'ibintu byinshi muhuriyeho. Twebwe hano tugendera kuri approche yita ku rwego rw'amaraso y'umuntu, kuko buriya tugendeye ku nzego z'amaraso, hari abantu bo muri groupe runaka babyibushywa n'ibintu runaka, cyangwa abantu batakarisha ibiro kubera ibiryo runaka bariye, mu gihe abo mu yindi groupe atari ko bibagendekera. Umuntu ngo yakwirinda umubyibuho ukabije mu gihe yamenya ubwoko bw'amaraso ye, akamenya n'indyo bijyanye. Ikindi atanze inama, ushobora gukorana jogging cyangwa se kugenda n'amaguru, gukora imyitozo ngororamubiri nk'uko nyine amaze kubidusobanurira. Ibi byose bishobora kukurinda umubyibuho ukabije, ariko wanagendeye cyane kuri ya miterere y'umubiri wawe, ni ukuvuga ubwoko bw'amaraso yawe, ukamenya n'indyo ushobora kurya. Yakunze cyane kugaruka ku bwoko bw'amaraso. Kubera iki? Babihuza bate n'imirire? Uburyo dukoresha nk'uko nabibabwiye, twibanda cyane ku bwoko bw'amaraso bw'umuntu,
kubera ko uko duteye ku birebana n'amaraso bituma hari ibintu byinshi dutandukaniraho, notama ibintu turya, uburyo bigenda. Niba umuntu wo mu bwoko bw'amaraso bwa A, ibiryo bimubyibushya ntabwo ari byo bibyibushya umuntu wo muri O par exemple. Ni uburyo bwizewe kandi bwiza bufata umuntu nk'umuntu ku giti cye, bukamuha imirire bukurikije genetike ye. Ntabwo tugomba kujya kure y'icyo kintu cyane. Kuba rero abantu bajya kuri interinete bagakuraho uburyo bwo kuboneza imirire butandukanye bitewe n'uko mugenzi we abumurangiye akamubwira ati wakoresha ibi ngibi, nanjye narabikoresheje bingirira umumaro, ni uburyo navuga yuko atari bwiza, kuko kuri interinete ntabwo abantu bahivuriza. Ni uburyo batanga nk'amakuru mu buryo buri rusange, ariko iyo umuntu yarwaye buri gihe aba agomba kugana muganga. Ntabwo umuntu yivura, kuko niba utabifitemo ubumenyi buhagije byanze bikunze harimo amakosa wakora. Tuvuge ni urugero, umugore wonsa afite umwana ufite amezi 9, uriya mwana aracyakeneye konka. Ashobora kujya kuri interinete akabonaho ibonezamirire bashyizeho ry'umuntu runaka cyangwa se umuntu runaka yakoze, ugasanga wenda harimo agomba gukoresha icyayi cya mante, agomba gukoresha green tea, agomba gukoresha, ubonamo ko hagiye harimo ibintu bitandukanye. Hari muri ibyo binyobwa afata cyangwa ibyo biribwa, hari ibituma amashereka ashobora guhita ahagarara. Ni ukuvuga ngo ibonezamirire riba rigomba gukorwa n'umunyamwuga wabyigiye, kandi akaboneza imirire y'umuntu yitaye kuri uwo muntu ku giti cye. Nta bonezamirire riri rusange rishobora guhabwa abantu bose. Ngo ugomba kumenya ubwoko bw'amaraso yawe kugira ngo utangire umenye ibiryo bishobora kugufasha wenda kugabanya ibiro cyangwa se kongera ibiro, ibiryo bishobora kugufasha kumererwa neza mu mubiri wawe, kubera ko nk'uko amaze kubitubwira, ibibyibushya, amafunguro abyibushya abo mu bwoko bw'amaraso bumwe ntabwo ari bwo bubyibushya abandi, ntabwo ari bwo, nta nubwo ariyo mirire ishobora kunanura abandi. Rero umuntu nanone yakwibaza, wa wundi wamenye ubwoko bw'amaraso ye cyangwa se wanamenye yuko anabyibushye ariko ntagendere ku nama za muganga, cyangwa se ibyo byose utanabimenye akaba afite umubyibuho ukabije, uyu mubyibuho ushobora gutera izihe ngaruka mu mubiri w'umuntu? Umubyibuho ukabije ubwawo ni indwara, obesite ni indwara, ariko ni indwara mbi yuririrwaho n'izindi ndwara nyinshi. Iyo ufite umubyibuho ukabije uba ufite ibyago byinshi by'uko ashobora kurwara diyabete yo mu bwoko bwa 2, aba afite ibyago byinshi by'uko ashobora kurwara indwara z'umuvuduko w'amaraso n'indwara z'umutima muri rusange, aba afite ibyago byo kurwara kanseri, cyane cyane kanseri y'ibere ku bagore, kuko ubushakashatsi bugaragaza ko ku bagore 100 barwaye kanseri y'ibere, nibura 75 baba bafite ibiro byinshi cyangwa barigeze kubigira, ibiro birengeje ibyo bakwiriye kugira. Iyo ufite ibiro byinshi ushobora kurwara indwara z'amagufa mu buryo kurusha umuntu udafite ibiro byinshi, kubera ubu buryo umuntu aba aremerera urwungano rwe rw'amagufa, uburyo ruremererwa n'ibindi bice by'umubiri, inyama n'amavuta menshi umuntu aba afite. Ibyo byose rero ni ingaruka ku buzima bw'umuntu. Ingaruka zo ni nyinshi nyine nk'uko twabyumvise, zitera uburwayi butandukanye, harimo n'uburwayi bw'amaraso cyangwa se ibyago byo kurwara na za diyabete, ndetse twanabonye yuko hashobora kurwara indwara z'amagufa nyine nk'uko muganga amaze kubidusobanurira. Ikindi na kanseri y'ibere, cyane cyane ku bagore nyine nk'uko byumvikana, ngo 75% birenga by'abarwaye iyi ndwara usanga ahanini baba banafite n'ikibazo cy'umubyibuho ukabije. Ikindi ni depression cyangwa se agahinda cyangwa se no kwiburira n'icyizere nk'uko muganga nyine amaze kubidusobanurira. Aha rero umuntu yakwibaza, wenda reka turebere, kuko twakunze kugaruka cyane ku bwoko bw'amaraso umuntu afite, turebere kuri buri bwoko, kuri buri cyiciro. Ese ni nk'ibiki bishobora wenda kuba byamubyibushya cyane, ibyo umuntu akwiriye kwirinda bitewe n'ubwoko bw'amaraso afite, nibyo akomeza dusobanurira. Abantu bo muri O babyibushywa cyane n'ibintu bikomoka ku ngano. Ingano n'ibizikomokaho byose.
utavuze ngo brownie ngo cyangwa icyitwa ingano ni ibiryo biba byibushya cyane, ndetse n'ibigori. Mu gihe rero umuntu afite ibiro birengeje urugero muri O, mu byo tumubuza gukoresha ibyo biri ku isonga, aho ndetse ubushakashatsi bwinshi bwerekanye ko abantu bo muri O iyo badafite ingano mu mafunguro yabo, ibiro byabo bashobora kubikontorora ku buryo biba ari ibiro biri ku murongo. Babyita ko ingano ari cyo bita taro dashire y'aba O. Ashire uriya barase kuri kariya kantu. Donc ni taro dashire yawo ku buryo iyo aramutse atabifite muri alimentation ye rwose aba ari amahoro, kuko gluten yo mu ngano ituma umubiri w'abantu bo muri groupe ya O iyo hari gutunganywa uburyo intungamubiri zigenda zidufasha, bituma isukari iva mu ngano kuba O, aho kugira ngo itwikwe cyane ijye gutanga imbaraga, umubiri wabo wihinduramo amavuta, ku buryo ugenda ukora akadepo gahoro gahoro kugeza igihe bizaba ikibazo. Hanyuma abo muri rwego rwa A nabo bafite ibiryo byabo, usanga ko ari ibyo biryo nkubwiye kuba O usanga banabikunda cyane, ku buryo kumubwira ko atazongera nko kurya umugati yumva nyine ari nko kumurasa hahandi, ku buryo wumva ari ibintu bikomeye. Aba A nabo rero ni abantu babyibushywa cyane n'inyama, cyane cyane izitukura ndetse n'amata. Ibyo bintu iyo batabifite mu mirire yabo baba ari amahoro, ntabwo bashobora kugira ibiro byinshi, ndetse n'indwara nyinshi zibibasira nazo zigira imbaraga nkeya. Ibyo ngibyo ni bikeya tuvuze, hari byinshi ariko ibyo nibyo biba biri ku isonga. Hanyuma abantu bo muri groupe ya B nabo babyibushywa cyane n'ibigori ndetse baba banabikunda. Birakomeye kubona umuntu wo muri groupe ya B udakunda ibigori ndetse n'inyama z'inkoko. Ni ukuvuga rero hari igihe ushobora kubona regime irimo inkoko cyane ukayihata, kandi uri muri urwo rwego ugasanga birakuzamuye. Ndetse amashu kuba O azamura ibiro byabo, ku buryo hari yego, mu gihe agabanya ibiro byo muri B. Muri experience dufite muri gutanga ibonezamirire tugendeye ku bwoko bw'amaraso, ni experience irenze imyaka 11, bitugaragarira rwose ko ari byo, kandi biranadutangaza uburyo dusanga abantu bo muri A bakunda inyama cyane cyangwa amata. Kimwe muri ibyo birakomeye kubona umuntu wo muri A udakunda kimwe muri ibyo bintu ko ari bibiri. Ashobora wenda kuba yaba afite allergie gusa, ariko ubundi adafite allergie kimwe muri ibyo bintu abagikunda cyane. Ariko abantu bo muri B nabo ikigori rwose ntabwo ashaka kukigura ngo akigeze mu rugo, ariyaranja akakirya agatekereza ko nta n'umuntu umureba, ariko ntashaka kukigeza mu rugo atarakiryaho. Donc usanga ari ibintu biri aho ngaho biririye kuri gene zacu. AB nabo babyibushywa cyane n'amata n'inyama, inyama z'umutuku n'ibishyimbo by'umutuku. Ni ibiryo biri ku isonga mu gutuma ibiro byabo bizamuka. Ikindi kintu muri rusange kibyibushya abantu benshi ni inzoga. Muri rusange bose babihuriyeho, inzoga na coca. Coca akenshi ku bantu benshi bagize umubyibuho w'indengakamere usanga harimo n'uko bakunda gukoresha coca. Ni byinshi. Twumvise rero yuko biterwa n'ubwoko bw'amaraso ufite. Twumvise yuko hari abashobora kwirinda ibikomoka ku ngano, ubwo nabo muri O. Twumvise ko hari abashobora kwirinda ibigori. Twumvise yuko hari abashobora kwirinda amata. Twumvise ko hari abashobora kwirinda inyama zitukura, hari abashobora kwirinda inyama z'umweru. Nyine nk'uko muganga amaze kudusobanurira, hari n'abashobora kwirinda ibishyimbo. Bivuze rero ngo wowe wenda ufite ibyagufashije byo wasomye kuri internet, ntago ari byo byafasha undi mu gihe ugiye kumugira inama uti uzakoresha iki ngiki. Ibyiza no ku muntu abanza kumenya ubwoko bw'amaraso ye, akanamenya n'ibyo akwiriye kwirinda cyangwa se akwiriye kugabanya kugira ngo uwo mubyibuho ukabije abashe kuwurwanya. Inama muganga atanga ni izihe?
urabona ibi bintu by'imirire kubona ko ibiro ari ikibazo, ni ibintu ubona ko abantu batangiye kumva vuba. Ntabwo rwose navuga ko hashize imyaka irenze 10 abantu batangiye kubona ko umubyibuho ukabije ari ikibazo cy'ubuzima. Ariko uko bigaragara abantu bagenda babyumva, bagenda babona ko ari ikibazo. Mu bihe byashize kuba umuntu abyibushye cyari ikimenyetso cy'uko ari umuntu ufite amafaranga. Inama nagira abantu nuko bagomba kumenya d'abord kumenya ko ibiro byinshi ari ikibazo ni ikintu. Kumva ko watera intambwe ushaka uburyo bwo kugufasha nacyo ni ikindi. Usanga hari akenshi ababyeyi bakunze kongera ibiro cyane, rimwe na rimwe wenda bikazanabagora no kubigabanya mu gihe bari ku kiriri, usanga bongera ibiro cyane. Nizihe nama noneho nk'umunutritioniste cyangwa se impuguke mu bijyanye n'imirire, nizihe nama atanga? Ese ni nk'ibiki umuntu ashobora kurya cyangwa se kunywa bikaba byamwongerera amashereka kandi bitamuteye bya byago byo kugira umubyibuho ukabije? Uvuge umubyeyi wabyaye niba nta kibazo kindi cy'uburwayi cyaba kimubuza gukoresha ibyo bintu. Mu bintu bimuzanira amashereka harimo umutobe wa karoti mubisi, harimo kurya isombe. Ariko isombe ntago isombe rizana amashereka ari rya sombe batetse ngo rizamare ibyumweru rimara ukwezi bagenda barishyushya buri munsi barikuraho. Isombe ntirigomba gutekwa iminota irenze 40, kandi isombe ritetse muri gahunda ikwiriye ritangije intungamubiri zitangijwe n'uburyo ryatetswemo rigomba kuba risa icyatsi kijimye, ntabwo rigomba kuba nk'umuhondo. Akenshi iyo ryabaye umuhondo burya abantu bamaze kuryangiza. Akenshi rero ibimera byinshi ubasha kuvuna bikazana amata no mu busanzwe bifasha no mu kongera amashereka. Harimo isombe, urabizi ko imyumbati iyo uvunnye akababi kazana amata. Hari amapapayi, papayi nazo ni fruit zifasha kuzana amashereka. Amasaka ntabwo azana amata igihe umuntu avunnye ikibabi, ariko ari mu biribwa bishobora gutuma umubyeyi azana amashereka. Ibigori nabyo, ariko ibigori bigomba kwitonderwa kugira ngo umubyeyi uri ku kiriri kuba yakoresha ibintu birimo aflatoxin. Hari n'ibyayi ubusanzwe abantu bakoresha nk'ibirungo, nk'ikimera cyitwa bazilike bayikoresha nk'ikirungo, ariko iri mu bintu bizwiho ko bizana amashereka cyane. Ikindi ni igisura babasha kugikoramo icyayi umubyeyi akoresha, kikazana amashereka cyane kandi cyubaka n'umubiri cyane w'umubyeyi wonsa. Ikindi kiza cy'igisura nuko gituma umubiri wacu ugira pH iri arikare. Ntago umubiri w'umuntu uba acide cyane ukoresha igisura, kuko akenshi iyo umubiri wacu ari acide dushobora kuba twagira indwara nyinshi zitandukanye, ariko iyo umubiri wacu ari arikare indwara zituzaho ziba ari nkeya. Rero igisura bakita ko kirire mineraliza, kirushaho kumuha n'imyunyungugu irushaho gutuma yiyubaka, binamurinda kuba yagira kirinda n'anemi, kubura amaraso, ariko kikagomba gukoreshwa neza. Ntitwibagirwe kunywa amazi, kandi twumvise yuko nyine nk'uko muganga amaze kubivuga ati kurya ni ugukanja. Niba ugiye kunywa ikintu banza wifashe nawe ubwawe kijye kuri temperature cyangwa se kijye ku bushyuhe umubiri wawe ufite. Ni ukuvuga ngo ntuhite ugotomera, tegereza gatoya kibanze kigire bwa bushyuhe buri buze gufasha umubiri wawe. Ngayo nguko turabashimiye mwese twakomeje kubana muri iki kiganiro Menya Wirinde cy'uyu munsi. Dutunganye imirire yacu, dukomeze kubaho neza, ubuzima bwacu burambe. Naho utaha mu kiganiro Menya Wirinde, mwari kumwe nanjye Ingabire Ejidibibi.